Non, oui, non. Non, hier, je n'étais pas là. Non, j'étais malade. Mais oublié jeudi. Oui, ne t'inquiète pas. Oui, regardez-moi. Je vous dis que je ne veux pas vous dire que je ne Action College. Non, non, parce que je suis proud de vous dire que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que proud avez dit que vous avez dit que vous avez Nyuma y'imigunguzi mwagiye mugonga mugomba mwakomeje ubukundo rwanyu twizirikanye aho. Wow. Abikunze cyane rwose. Ndavuga iki? Ndamureba n'abandi. Oya buretse umwe. Ndamukunda. Ndamureba ndamukunda. Oya hari ikintu utazi. Nuse umwana iki no muzi ni gisi. Itegure no guterura. Ndamukunda cyane. Itegure atwite. Aratwite. No guterura. Tugiye kuzatera umwuzukuru wacu aratwite umwuzukuru wacu wa mbere nkuko Bobo ari imfura yanjye mbonye n'umwuzukuru w'imfura ni umwana wa Bobo cyane yamuteye inda Bobo ndeba mu maso ni umwana wowe wamuteye inda nana wowe utwite inda ya Bobo yego papa bishatse kuvuga ngo mume indi ifite meza ngahe mumbwire indi ifite meza ngahe mu kwezi kumwe n'igice nuko ngo asigaye amezi arindwi n'igice habona iki umwuzukuru wowe dufite umwuzukuru oya mufate gahoro nawe oya gahoro Bayo, ngwino sha, ngwino, ngwino. Ikizi, ikizi. Umva, guhera munsi. Uri kubyumva? Yego. Muzajya utangugira rw'abana bazima bafite mu mutwe. Duvuga papa. Nyine, ngwino kasana wanjye wowe yawe yabuze. Nazi, naza. Nazi hano ari ku. Nazi yicare hano. Sino kana. Ndahaye mu gishaka kibyeye. Yizi hano. Yicare hano. Wa. Ni yicara. Kugira ngo harya kujya gupimisha inda batangira kumeza ngahe ni wenda kubaza mukuru yawe na dev zahiriye sha ni meza nyine narabaretse barabana nyine basigaye abana na bera aho nyine waricaye uratekana urabareka barabana eh nkora iki kiko nibeshye nkateza urusaku dev muri gereza kubera Mais je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
nyine okay ntiyemera inda none ampangira kwa ndamubwira ati rero ntabwo umubana hano mama w'umuhungu umadevu umadevu nawe ni shano noneho ntiyagukunze none cyangwa ukunda ababonye bose umva yarankundaga nari nzi ko nta n'undi mukobwa azemera muri wa rugo gusa uburyo cyo akunda ashaka mu mwuzukuru nta n'ikintu wageranya na yakunda umuhungu wiwe ufite umuhungu we akunda nawe nibyo akunda ntuvuga ngo rero mbize ntuvuge nawe bwira Dave abwira uriya mukobwa agende kumupangira ku ruhande inzu hanyuma nyine amubwiye ko agiye kubana bera bera uwo mwasangaga mu rugo sa bera inshuti yawe ariko ibitangaza bera muri iyi nzira byo biragwa Bera wa mkuku mwenye mtikati. Uwa mkuku mwenye. Na kusali tuto jayo. Kati kwa kwa genzi kwa kwa kito kwa kuribi nungizo jubu urofo kwe. Mba wale tuto jayo. Kuko bjane rumo ama hale vigatuma. Njiri chino mkwale la kandi chino chosu na akora uungu huna wachize devu mwenye disi. Wena chino mkwale la mbzei. Kwa yuko anyine afisinda na kina kimu wa mkwereere. Kwa yuko mwini yuvu ngeenze uji shangu mtila stress kwa sanga inda yuvu yemu. Na nese mwungu. Kandi wana gufunga nao. Mwungu. Mwungu. Tukuguru jeli. Mwala shaki chikuri inda yuvu. Shaki chikuri. Sisi nda vishombo. Sisi nda nisini vina manu kire rika nyine ikidi. Gusa nyine kinu kihari. Mugi ajuku mpangira kuruhande. Azara mutahira. Hama wenye ne mugi. Mama devu nago ya jemero. Nuna bigindu. Nuna hitamu kumuheba na wana. Nune mwari chini. Nungu chanyi na nizela deo. Nizeli tira. Pili ya mkuru. Nizu tisa. Pili ya naguri kumbona. Ah kubwa nizu. Alika ya kutanja kwa utu. Nagashawa kumzuzi. Shana kumzuzi si. Nese mama jiso ni mwanyi nana. Bite sisa. Bite. Enda. Pili ya mkuru si. I'm going to go to the house. Kura mwana uzagituma ryama cyane uzatume Usha umva sinzi umunebwe hagati yawe nanje atatubanza tugomba kujyana nawe wowe nibyo tugomba kujyana nawe tugomba kujyana nta kibazo umugore ajyana n'umugabo we gusa muri siko cy'ababyeyi batajyayo tuzaba amariza ati mutuvayo eh ariko wagenda babiri gusa nabwo umuntu wazose bagahurikiza oya papa nta kibazo ariko nanjye numva gato nabwo cyangwa njyewe nzagende njyewe nawe muherekeze hari n'agafoto wazana mama ariko turi abantu bakuru nta kibazo tuzagira rwose kuzamujyana umwana wanjye umva indyo yuzuye Tukumpika. Wati maze mugiri byo indyo yuzuye. Ndi ba mbi hari kwa kangahe nje nicyo shaka kumenya. Si turahera hetu. Mwoke ngo mwanze gusubiza. Ubundi umuntu uzaba umwana uzaba intwari. Inda ba mbi tarari kwa kata. Aho nyumvira. Biko bimeze bobo. Ni natwe byari hafu. Ho yavuga ko inda yawe yije kwa kata. Hafu gura kishu. Ni na batse ngiye mantera kamwibwira. Ugomba kwita indyo yuzuye. Ikindi cyakabi kwa cyo ry'imbuto. Ukarya urya n'ibirinda indwara ku buryo uzajya urya imboga ukarya izo mbuto ukarya ibitera imbaraga mbese rwo nzakuzanira n'umutaro muti abakecuru nyine bagira bita impuza bita icyondo cyangwa bakabaho ni ibumba ujye kuguhereza umwana wanjye ibyondo oya ntabwo ari icyondo ni imiti ibibumbiyemo kugira ngo yo kugira isisi mbi kugira ngo umwana bamurinde atazatambuka bakaba bamuroga umwana ameze neza ibyo ngibyo byakeye Oya agomba kumwibumba agomba kumwibumba ariko umwana uza kureba mu makaro akatakambakamba mu ahubwo nagaruka okay ubukwe ni ryari rusasa mwabipanze ryari turi kubiteganya nabyo kurumva oya nimubigire vuba umwana umva uzabyara uri kumwe n'umusore wanjye yazo tuzabahereza ya hehe azihitiramo okay ihitiramo cyo umva bobo wowe ufukura aka kana sibyo uzihitiramo tuzakwereka ari nizo mutazi tubabwiye ngo we hitamo kumwe n'umugore wawe umubwire uti papa genda shaka ugomba gukora ubukwe vuba vuba byihuse inda itari yanagaragara nk'abantu batari babibona bakazabona tubakoresha
dufite umwuzukuru mana y'umwijuru yemwe. Il va se mettre à la maison. Je ne sais pas si tu es un homme.
Uzafatura mwana genda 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 uratangura wambwira ibintu byo guhendana hano nyine ubwo wazajya uhamagara nta mama ukamwirisha umwana ari kurira Riva mari mibabaro rirabatinyura Riva mari mibabaro Rira batinyura Iba mari mi mabaro ikabatinyura Abagari makano kakanyuranye gato ariko bigomba gusa ariko ntacu bitwaye kabisa ubwo nandiko ndatwenga cyane sinegerewe cyane kubera cyangwa zikunzo agende cyo so gendeje kandi wanteramisha nkanezerwa tukaririmba ndumva natangira no kugukumbura nkaragenda ana yisi nijuru ngo ngo iki hano nari izuba rirenze kwemera ehe none nigiye cyajya korodoro nakayagiriza isaha ku isaha wabona isandaye kandi ubona ajya gushigisha agakoma tukanywa si we zitumyumba ati wakuyemo mwumba ati ukantugosereza kudushimba ma nawe ibintu by'imyumba tubikunda kubi nagiye sibazagucunga sinze bakazi bataguzamo ehe ubwo kizaba ari igihe kigeze cyayo nyine kugira abayitware ehe ahubwo se sheri kene none iki wa mukobwa we mukobwa ndavuga resource yewe yagize ate ngo komana yanjye uyu munsi noneho yari yabaye inshinzi mbega umwana yabaye inshinzi ku rwego rwo hejuru ku buryo kandi utabyumva aha yari yasaze ngo arumva ngashaka kubonana na kashe ngo ntabwo azongera kwihisha kasha ngo ibintu byo guhora agenda yihishahisha ngo agenda bundabunda ngo ntabwo azongera ngo arabihaze ngo agiye kuguma hamwe ngo noneho ngo amwiyereke ku mugoroba uyu mukobwa ni umusazi n'impamo y'Imana akwizo zakasha atage ariko cihorere oya nawe da n'ese mukobwa namubwiye pa mukobwa we mena hano umeze umere nk'ubundani ntiwemerewe kwiburungushura ngo wigaragaze yewe wena nani igaragaza ntiyigaragaze muri kuri amujyango
Mese agiye kubiyereka ibintu bitiye byaje ku muronko. Yego yarambiwe, yarambiwe gora yihisha musaza we kasha ngo agiye noneho kumwiyereka niba ari ukurwana ngo bazarwane. Nge namubwiye ati niba wumva uhaza ubuzima genda wigaragaze. Si umwarabuwe koko. Arega sha arega nimpamo buranta nta cyashye tagiraga ingaruka. Gaho. Zubanga ngo bigende bitakane. Nyine ibintu byanzanye no bisa nkaho byahenze rero ngomba gusubira i Burundi. Kera kanya n'amezi ndi kubikora. Nawe rero urabyishe. Sanone we nzongombora. Urabyishe kabisa. Zubutuvugana koko ubu urabihinduye uragiye. Je suis un peu plus de temps. Il y a un record à Jana Monsi, mais goutte. Hanuma, à l'égard de la gagne, il a bissi, non, tu as tout coin, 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 tu as tout Zari bya kugumana nene nawe ariko urumva inzira byayisha ari byo nzota. Oh. Nasawe ntuzonkumbura kutabibwira. Maze ubu kandi ni ngombwa ngo mbikubwire kandi bizanaba. So ubwo nawe uri kubona ko nyine nzagukumbura. Nabasha kubinabimbwira usanga ari njye ngukumbuye jenye. Ah. Ariko nta kibazo. Tuzongera duhure kandi cyiza wenda ushansabira nanjye ngusabire si urukwibuka akantu wansobanuriye kitwa mwemu wera mwemu yera mwemu yera azongera duhuze ntacyo bitwaye ariko wenda ka nyimwarabu mba yarabikuze nyina atari ibintu yateguye ubundi twari tukiri muri process yo kugira ngo kujya mwarabu process se ni ibiki uri kuvuga aho nyine gake gake kujya mwarabu agende arashakisha inzira uyu mukobwa yaza kugiye cyazagera akaba yaje ni wabo ariko ibintu yaramanje yabitwa gake gake abyumvise umugore w'ukuntu umugore ameze nk'imbabura kareba n'ukundi kuntu yabigenziwe nabo bakasha bakamanza babisobanukirwa mu gake gake n'iki kitangiye kwigaragaza iki gihe umusare amenyeka ntamenyana na kasha aragenda ahita abibwiranye n'iki nturaba ruhiye induri iri buvuke n'induri buvuke ariko nizere ko nawe rero wamubereye ba utabimwemereye yewe nashyizeho akanye nk'umubyeyi ndamuganiriza gusa uriya mwana namukundiye ko yumva namuganirije mubwira ibintu byose yumva gase yumvaga iki ko yumva atangiye kubidwa ko yanyumvishije pe yanyumvise komeza uhoraho komeza ugoragoze umwigishe he kandi kindi yashakije ukuntu wamwereka kuri nka nyina bese wenda tumweka ku ntacabuze hano kubyo yakira ari kiragiye kuri ndabikora ngenda bikora mugira inama nk'umukobwa wanje ikindi kintu akwiye kumenya ko namenyana na kasha biraba birangiye nabimusobanuriye yabyumvishije namubwiye ati niba ukubaye nk'igipambara niba wumva uhaza ubuzima bwawe ugende wiyereke kasha ariko ndakubwiza ukuri twahita tukubura sari he ari he wori zose dore ryo zamuka rya ijya bungera rya none wamenya banahurira he oya ntabwo bari buhure nari mubwiye agende kugura utuboga two gutego nawe urigishwe oya ntabwo ndigishwe wagiye uraza kuzizanira ukamugukingiranya ukamugumisha mu ruru ako se ubu nagenda ku muhanda kujya ku gasoko hariya hirya hano mu nzu hari umukobwa buretse aze namubwiye ariko namubwiye kandi yanyumvise n'ukuri ajya ngo yagiye kuzigurira he ku gasoko hano haruguru ngeze ubwoba forome ngeze ubwoba
ashobora kugenda ugasanga ari gutegezeza za kashi yanyuze mu ihenzira nese ugiye kumureba nawe genda nawe urinje ko sibinye nani biki yewe ibi bintu ntabwo nabivamo nangira kandi Betty, Tarame, only Munese, Udasas. Catching more. Who's calling a cooking go? They may be able to cook your cousins and eat it. She has memory. Cham. Jack won a hero. Little Chamanuka hunger, hungry sanger. New arm cock. Oh, him cock. Oh, Mukoka will have Uga woo. Hey. Uri mukobwa wari urambeshye yuko papa ari ministre cyane ndamwibuka nje kubona bavuga kumi ntago bigeze barekurana barakoresha bare shuti baba we muri cyagiye wo basaranaga ntabwo batandukanye ndamukubisa amaso nduberwa hita mubwira nti kivuga mbese ntigira gutya amaso ni nyambumbura sake wasohotse wo batakaba yava hangaha ndamubwira uko bigenda kose nagenda atimva ma noneho hita nza kumufata ngo umushugunye nk'hariya hanze bari bamaze kuntera umushinya kamera yari imaze kuzamuka ambwa ati mama hafi umwirukanye wawe wirukanye umwuzukuru ndavuga umwuzukuru ngiye nawe umubyeyi umwuzukuru wa hehe ati aratwite ngaho akibimbwira gutyo nahise nicara nabaye nk'ukubiswe n'inkuba ndicara gake ntekereza ukuntu ndi gusaba imana ngo mana yanjye waza mbabiri ukampereza umwuzukuru ubona ko imana impaye umwuzukuru Nese ngahicara aricara shaka kubaza imana we kada numva ibyishimo birandenze numva bayi wundi wundi none ngiye kubona umwuzukuru ngutanze ubushe ariko mama yanjye we none se suzi akabazo k'amatsiko wamwishimiye kuko bituruka ku mutima cyane bya bindi byawe oya mbere urumva nange kumwirukana kuko nta kintu wahuriyeho ariko ngiye kubona mbona ni nk'aho ari amaraso yanjye naba nirukanye nahise mbyishimira nkongiye kubona usanga reka nkubwize ukuri ndatangaye nsha burya bobo agira urukundo koko ukuntu wabasimbukanaga ukuntu wamunigaguraga umuzize umwana wakubeshye kuko nirukanze si hubwo nkagenda nkamusanga iwabo ngasanga ari koze ibintu noneho ikintangaje nyine ni uko urwo rukundo rwabo rwagumyeho gusa nicyo kintu cya mbere kintangaje ahubwo ikibazo mfite ni iki ngiki yego ndashimye yuko ntanze kubona umwuzukuru ariko ntukishimire umwuzukuru uciye mu byaha wibuke ko wakijijwe ya tujye tukoma urusyo dukome n'ingasire oya reka nkubwire mambo bo please mbabara untega amatwi kandi ugiye wemera inama zanjye sindi mukuru kuri wowe okay kuba harabayeho icyo kintu cy'ibyaha bituma abafite n'uwo mwana nyine ramuteye inda birumvikana nta bukwe wantumiyemo nta invitation waduhaye ngiye kujya mu kazi mu kanya ariko amasaha ntagaragere ndacyafite iminota myinshi nuko nagira ngo njye nawe tuganire nta kibazo turaganira umeze neza se ameze neza nta kibazo urumva umerewe ute muri wowe ameze neza umwana umwana ameze neza sure hari nugira ikintu ugira icyo ukenera like icyo wankenera icyo ari cyo cyose cy'ubufasha wambwira ubufasha nta kibazo mese izi rero rero kubimbaza cyangwa n'undi muntu ya ni njyewe
kwa kundi wajyaga wifata like wenda ari cyo udashaka kumbwira byo ba free fungire na kibazo. Ariko hari impamvu ndi gukora ibyo. Niyo mpamvu. Bera. Ndashaka ko uko byagenda kose. Nta nubwo nambwiye ati rwose tugende tujye kufatirema cyangwa tujye kwirega barabanye wenda ngo tugiye kwibagiye kwirega. Ntabwo ndumva aho hantu hose ntarahaguherekeje. Simbyanze pe ibyabaye byarabaye kandi umwana ntabwo agomba kuba victime. Umwana utwitwe nyine ufitwe munda sibyo. Ikintu rero numva inama nakugira ni byiza pe ubonye umwuzukuru akugerageza urebe ukuntu bakura mu cyaha ubabwire bajye bazajye kwihana barangize basengerwe none barangize mu bakorera ubukwe tubaherekeze byabaye ahubwo mu misiri imbere tugiye kwita tubakorera ubukwe numira abantu bose bazi ubuse ntabwo ndahiragaragara urumva indira cyari nk'ukwezi kw'ukwezi bigice hari n'igihe umukobwa yanakwibeshya ugasanga wenda agiye kumara nk'ukwezi cyangwa amezi abiri yarirengeje akagira ngo wenda aratwite sibyo nabyo wenda turabigereranya gutyo ariko bigiye kuba ntabwo ashobora kuzabyanira iwabo ntabwo bishoboka kuri njyewe twabuze iki ubwo ngubwo ntabwo sha disi ntanze kubona kuza uko ushasuze sha ni cyawe nawe ejo bundi azaba agize gutya byawe bazaba bamuteye inda mbega ibintu mwatuye oya nta kumuteye inda uvuga uti nzaba mushyingiye urakoze azaba yashatse kimwe nande kimwe na Scott nawe ashobora kugera gutya ugasanga mama hakuriye abajyana iyo ngiyo za Dubai baje bakubwira bati ha byararangiye banyumvira Imana izabicishe hiri gusa rwose felicitation mu courage kandi ugomba kwita ku mukazana wawe yego ko mama yavuga oya banze umwuzukuru mukazana ze nyuma yego none se uransekeje rwose mva ndeka mubwize ukuri rwose mva ndabashigikiye mu bakorera ubukwe icya mbere cyo bazabanze bihane bakire Yesu nk'uko nawe wakijijwe ngo twese dukurikiye Imana none mu bakorera uko ubuzima bukomeze umwuzukuru azaze nta kizinga afite ntabwo nzabuhata kujya mu idini we nagiwe nanjye ndimo cyangwa se ntibasengane ntimujya kwa padiri se nta penetensi bajya gusaba barasenga ariko erega bobo buriya ni umurokorewe ibyo byose umuntu wese agira idini idini aba arizwamo iryo ari ryo ryose cyangwa itorero agomba kugenda akihana anyine agasaba imbabazi nicyo nashatse kuvuga kuko urumva ntabwo washyigikira umwana mu cyaha yaba yarakoze umubwira n'ukuntu ashobora kukivamo kugikora ni kimwe no kukivamo ni ikindi so inama rero nakugira ni ukubabwiriza bakagenda bakihana bajya mu ntebe ya penitensi bajya kwa mushumba pasiteri akabarambikaho ibiganza bakatura bakavuga ko bakoze icyaha cy'ubusambanyi ibyo nta ibintu bisanzwe n'ubuzima bwa buri munsi ku muntu wese utinya Imana n'ibyo naho ubundi rwose ibyo muzakora byose tubari inyuma uko burabaye icyo nakonga nuko ashobora gukora icyo cyaha gutyo akaba mutaye ku ruhande ugasanga byayahaye ejo ashatse undi yarabyaye ntabwo ari byiza no kwamwemera ni byiza burya abahungu bemera abakobwa bateye inda ibakeye chakuraje pe nkuri inyuma umva icyo uzanyerera cyose turi kumwe ni imishana na dore ni ukwambara ingore tugatega ingore niko bimeze doni chaye mama oya reka ibyo ugiye kuvuga ndabyumvise nje nta natetse akavange nyabusa umva natetse akavange k'ibirayi n'ibishyimbo nari gakumbuye maze ndakagotomeye ndakariye nkarya nk'ukurikiwe meze neza rero ubusinshonje nta nyota mfite dekeraho I'm going to be able to do it. So nangiro ntago byambera surprise kuba narera umwana nubwo yaba ari uwanjye cyangwa atari uwanjye ariko
nkuko nabivuze hari condition kutambaza ngo iyihe byabese ko bitajya bihinduka mbere nashyize. Okay, hari icyo uri gukeka se wumva ngiye gushyiraho nka condition ko byahita binyorohera kumva ko ari usanzwe ubizi. Nambwira nta kibazo ko nabirenzemo ibyo byanaga bijya bihinduka niyo condition. Bera, ntabwo nshaka ko n'undi munsi n'umwe uzongera gusuzugura Benita. Nushaka ari uzajya unsuzugura? No, sinshaka izo sako zanyu zo guhurira mu gusuzugurana. Niba ngiye gukora icyo kintu urabyumva sacrifice ngiye gukora, nawe bifate nk'aho ari ubwitange gukorera uwo mwana wawe. Hari ikintu nari gusobanukirwa neza nari kumva neza. Uri kubifata nka favor uri kunkorera cyangwa? Njye nawe turabizi. Ubona njye nawe tuzi iki? Tuzi ko tuzi niba ari favor cyangwa atari favor. Ahubwo niba ufite ubwenge ubuzima, icyo kintu wakinkorera twese tumire nk'aho ari win win. Ntabwo ari favor. Ufite kubyemera n'ubundi ngo warabikoze. Ndo kumutumiza kuri kwanga kwemera wizira inzira akarengana mu Rwanda wanene. Devu, narakoroheye nabonye umwana mwiza kuri wowe kugeza n'isanda cyakora. Ariko aho bigeze ndumva nanjye ntangiye kurambirwa. Benita ntabwo afite kunsuzugura. Kandi nawe ntabwo ndi kumva uri umugabo nyaba cyangwa se uri umusore nyabake. Ku buryo ushobora gufata umukobwa mu girlfriend wawe ukamutisha umugore wawe mukundana. Nakuma amina umugore wawe atenda. Ese uri umugore wawe? None iyo umuntu afite inda byitwa iki? Icyari umukobwa? Erega iyo nda ntabwo ari iyanjye. Kandi nta n'ubwo izigira ibi yanjye. Ibyo ndi gukora ni ukugira ngo tubane mu mahoro gusa. Akantu konyine ndi kugusaba ko kubaha Benita ni ikintu gikomeye kuba njye ndimo kwishyiraho indi itari iyanjye. Ntabwo nzigira mwubaha Benita na gato. Ntabwo bizigira bibyo. Ntabwo nzigira mwubaha be na gato. Bera. Bera. Kubera icyo utarimo kumva ko nanjye hari icyo ndimo kwigomwa, kuki wowe wumva ari ikibazo gikomeye kuba wakora akantu koroshye nk'ako ngako kubaha umuntu? Kubera ko utarikumva ko ndi kwigomwa. Wigomye iki se ubundi uri kwigomwa? Buri kimwe ndimo ndigomwa buri kimwe. Kuba uri hano mu kwigomwa? Kunsuzuguza umugore, kunsuzuguza umukobwa nta kintu amaze inda yawe nibyo uri kwigomwa? Uvuze ngo ndi. Ndakeka ibyo navuze wabyumvise ntabwo bisubira. Bera. Okay. Sinkeneye kuzafungwa kubera wowe. Cyo gukora ndakize. Sinkeneye kuzafungwa kuri njyewe, ahubwo nugatuma umuntu agusuzugura. Ubwo nk'ibintu wari uje kumbwira. Se Beni, ko wacitse intege? Ndumva nta memoriro ufite, ubundi urwaye iki? Shaka zo. Nta ndwara ndwaye ahubwo ndwaye ibibazo nyine tu. Ndetse ufite ibibazo? Suzi ikibazo nari narakubwiye nyine cyaba mu boyfriend wanjye kuba nyine hari umukobwa wamugeretse inda. Ibibazo yuko noneho umukobwa agiye kuba iwe. Cyose icyo kimpangayikishije none se nguhangakirwe n'iki? Ibaze yuko noneho nyina bishyigikiye. Mbega aramushyigikiye gutya. Imyaka ingahe? Arakuze nyine. Ntabwo ari mukuru cyane angana n'umusaza wanjye. Ntabwo ari mukuru cyane kamera. Ariko nese si agukunda? Kuba nkunda byarankunda. Nese wowe ni umukobwa ukunda? Shakazo ndabizi neza pe ijana ku ijana ko nkunda Deva. Gusa nanone uko nakwihanganira ibintu byose ibaze noneho kuba umukobwa ari kubi we. Ikindi kigeretseho mama we aramushyigikiye gutya. Ariko reka nkubwire wowe ntiwihutire kubivamo cyangwa se iki? Ugomba gutekinga time ugatekereza sibyo? Niba ubizi ko umuhungu agukunda, umukobwa akaba atamukunda, nyine ubwo ntabwo yafata uriya kandi uhari. Wowe ikintu ugomba kumenya sibyo ni ugutuza mwanya. Wibanze utuze sibyo Beni? Banze utuze nimubiganiraho bizakemuka. Ese reka nkubwire sibyo?
Njye kuba yaba ari mu buzima bwe nta kibazo sibyo naranabyemeye naranabyakire kuko nangirega mfitemo amakosa ibyo sinirwa nanabigarukaho ariko kuvuga ngariwe nabyo nta kintu bintwaye pe nanabyumva sibyo afite ikintu ari kwitwaza ndabizi ko ariko nanone ikintu cyo kuvuga ngo nyina aramushyigikije na kwija nibaze ko ari kumubwira ngo uyu ni wa mugore w'umuryango ariko kandi njye na mama we mama yankundaga muri kanukanye na nubwo ashaka kundeba ese nzisandura gute nzagiwe gute mwana ahurira hano reka nkubwire ikintu kimwe ubizi we bibaza afitanye n'umusaza wanjye reka nkubwire buretse gatumubwire sibyo ikintu kimwe ugomba kumenya amusiye mu moro runini ba suko mfata nkagira ngo cyangwa tukwere mu kintu twabana kimwe cya zahabu abakipe akinira reka turagikuye imyaka tugezemo niyo gufata ibintu binini agiye wayinywa nabi wagerageza epfo kumvura honyotse ariko nibyo umugabo ngo nugenda yasamye kutajya ugira amatsiko ayiki se kandi kumva naje kukureba ngo tuganire ese wowe ngo wamagara usiku muri wambwira ngo duhire kwa Inosa ahubwo aho ya njye ndi mu rugo ntaro ndi bujye umwana ari buze kudusura asanye na fiance sibyo se ntibyabaye se nurise kutambajije ngo byagenze bite byagize oya nagira ngo mbanze shira inyota ariko mbona icyo mvugiraho ntawuzi kuvuga ivumbi ritumuka mu kanwa reka mbanze manure ba uru ntufite ijambo ariko n'amatwi iyo numva nayo ndayafite ngaho rusasa uti umwana aravuze ati nzaza kandi kuko yaraje umukobwa se wari usanzwe umuzi narisanzwe umuzi yigeze gukozanyaho na madamu aramuzanye nyine umudamu aramwanga bya bindi nyine bya kera ariko nabwo hageze nabwo bibanza kuzamuka kandi yari ihamye yavuze ko yahindutse yes ariko urumvikana buriya tujya twumvikana ku kintu sibyo ushobora guhinduka rimwe kabiri gatatu ariko kane ikakunanira nanone ntabyera ngo de ntabyera ngo de aha ngaho tugomba kumwumva rangije ati umuntu bite n'ibiki byose biza kugeraho biracuruka ariko kubaza umuhungu biracuruka aranamuhobera aramusomagura yakata nanjye aho nari ndi ndasohoka nza muri saro aho nyine nanjye nkomeza ikirori nkanjye nyine mbona ikirori ni cyiza cyane avuga ngo kwe cyiza cyane madamu yishimiye umwana ibintu nk'ibyo ngibyo turishima pe cyiza agataramwe atari ko n'ubwo uri kwishima bwose utegura n'igikoma n'ibiki byose ntikigenda gite ati tayari bobo yarangije gushyira mu inda sibyo kose umwana yarikora ewa twiterera mu birere turishima mura celebrate none nase uyu mwana byishimiye none se wabyanga kubikora wiye ahubwo mbaza ngo rero ibintu mwishimiraga byari byo hagati y'abantu babiri bakundana habamo kwihangana kandi mu rukundo ni up and down ntabwo mwahora mu byishimo gusa narwo mwahora mu bintu byiza gusa ariko kugira ngo mubone ko mukundana urukundo ruzima ni uko mugomba kubana mu byiza mukabana no mu bibi bibaho urukundo rwanjye kugira ngo rugaragare ni uko ngomba kubabara oya ntabwo kugira ngo ugombe kubabara ahubwo urabizi ko nta muhungu udacana inyuma wenda yaguye mu cyaha sibyo hari igihe umuhungu nyine n'irari ugasanga umukobwa yamwishinjije urabizi abakobwa warishinze urabizi si ubwo wenda byarabaye cyangwa se ninda wasanga atari n'iyiwe ahubwo wenda yaramukunze njye niba devera binyibwire ko inda atari ye narabyemeye nta nubwo ibyo nigeze mbijajinga nta nubwo njya mvuga ngo wabona mbeshya ndamwizera n'umutima wanjye wose ariko ikintu cyo kuvuga ngo mama we nyine ngo yatangiye kumushyigikira nyine umva nkubwire ikintu kimwe mama we kumushyigikira shirire kamubwire nupanika cyane uragira stress sibyo uragira stress nyinshi kandi umuntu agira stress nyinshi ntabwo ari byiza bivamo stroke ushaka kubwira stroke nsunda kora iki ikintu nyine ngo ndi kujya mama yongere kubona ko ari ngewe ntabwo kano kanya ukeneye urukundo rwa mama we kano kanya ukeneye kwigarurira urukundo rwawe ukamufasha mu bibazo afite n'ubizi ko adakunda umukobwa ukabizi ko umukobwa ari kumugereka henda ubu ni umwanya wo kumufasha gufayitinga sibyo ukuvuga ngo wenda ntabwo mwahurira hariya na hano ntabwo wahura n'umusaza wawe
wajure umusaza adahari mugahurira hano mukaganira zo mukabikira cyangwa se mukanasohoka mukicara mukabiganira sibyo n'umuntu ubuga ati ngiye ni wowe nkunda uranaga umukunda kandi ndanaga ari yanjye umukobwa bakubwira bizi barizirika wasangaga kubwa kara nibanaga mu nzu bagasohoye kakavuga ati umuhungu nawe nyacishije makeya reka ngire gute kamugereke mpite njya mu rugo mama wa Dev urabizi umwana wese umusore yigije imyaka 20 ngai kuzamura ikintu mu byaba shaka ni kisa n'umwuzukuru umubyeyi ubwo niba atizera umuhungu we ko wenda atabikoze umuhungu ashobora kwambwira inda ntago ari iyanjye umubyeyi akavuga ati ni ku mwana wenda agira gute atinya kubwiza mama we ukuri ko yakoze icyaha sibyo kandi ukanyirira ikintu kinini ni ukubiganiraho Dev ku mubafi kuko nawe sinkeka ko yorohewe sibyo n'ubizi ko umuntu utamutenda ukabizi ko ari kubaho ngaho ukabizi ko ari kwigarurira urukundo rwa mama wawe sibyo buriya kenshi umugabo iyo ashatse umugore nyina ntago abagikunda umusore cyane abakunze umukazana cyane cyane yatwite sibyo abavuga atakuzukuru kanjye ibintu nk'ibyo ngibyo suri kandi ukanye ugomba kuba Dev nkeka ko n'abatorewe niba ari wowe akunda afite ubwoba bwo kukubura abantu rero bakundana bakeneye kwica bakaganira bagahanatanya bakabwizanya ukuri Dev nawe ukunda sinkeka ko yakubeshya sibyo umugore urakoze cyane ntibiganire sibyo biganire kandi ikinakubwira ukizere Yini shisti nyo shaka kumenya ko nta gihamya mwari mufite mwishimiraga iki ndo byose ntago twari guhita tuvuga ngo oya nibyo byose kandi nibyo koko ahubwo bobo yabonye nyina yatatse musheri we aravuga ati ibintu ndabikizwa n'iki ko na papa dahari ngo munkize ndabigenza gute mu mutwe we hahitazamo kuvuga ngo reka mubeshye ko afite inda donc bishatse kuvuga ko umukobwa ntanda afite bema imaho nyine bukeye umuhungu yagarutse anga arambwa ati papa nandi hari umwishimiraga igihuha cy'umuhungu wawe birenze no kugira nawe wazamuye amaboko uravuga uti sareruye uruhara ruratukura ubuntu ngiye kwitwa nyine ko umuntu ufite sogokuru ni ibintu nk'ibyo ngibyo byose ubu rero ha aha abirakaze cyane Ko numva subuze ubugingo kubisobanura ari wowe nubunono Adolf ubu uricaye wumva utekanye iyo mpamvu nyine nanjye naguhamagaye kwino tuganire nk'umuntu w'umugabo w'inshuti yanjye iki kintu tukiganireho icyo kibazo nuko nigenje ndagikisobanura gute umva ko nanjye ndo umuntu ukunda kugira amakata menshi iyo kuyivugaho birangomereye be gusa ari njye nta rwema nahita mbwira bobo ngo haye ibyumweru bibiri cyangwa bitatu usagaruka n'umbwira ko atenda bitemeza abitemeye akagumayo ubusubuza hajye uzajya imbere y'umugore wawe umubwire ngo mwaraseleguye ngo mwemera ko mwabonye mugiye kubona umwuzukuru mu bigambo mu bihuha nakubajije nyine iyo nditemeye kwijyamo sibyo kuko burya ntabwo ushobora kwicara uvuga ngo uyu munsi ndatera inda ntabwo bibaho itemeye kujyamo byagiye byaribyo byose yari bobo ari n'uwo mushuti we n'abantu bize banyuze mu ishuri bazi igihe nyacyo cyo gutera inda na cyane ko umukobwa azi neza ko yabeshye nyirabukwe kugira ngo rero icyo kinyoma azagisibanganye nuko iyo ndigomba kuboneka yoke ibyo ndi umuntu ayumva ariko ngiye rero mundi hari irindi somo nakuyemo irihe isomo rindi ririmo ni ukutabwiza abana bawe ni uko ibyo bavuga cyangwa se ibyo bakora badashyiramo imbaraga badahagarara ku ijambo ubundi nta n'impamvu yo kujya kubeshya yakaba yarabwije nyina ukuri akamubwira ati turacyari muri porosesi zo kubana ariko kubera intimidasiyo y'umugore wawe nakekaga ko yihana yatumye umwana wabeshya ikibazo kuko ngo ni ukongera kubigisha guhagarara ku ijambo bakaba banari niyemera ikinyoma niyemera amakosa atakoze yemere kuvuga ibitari ngombwa ariko ibyo byose ni wowe bireba tupo ku bahungu ba ntugomba kuba guti mwabana mwe muzabagaho bigenze gute uzimagana imbere nyoko nagira gutya wikanda n'umugore wawe nuko bizagenda sava akoze ariko uraryo uri meke ikinyoma aho kizakwicaza si mpaye
Urakicaye hano? Ahicara soze ndabaka kayaka hano kugira ngo yamwemba numva ntahaguruka. Eh. Bumva hano yoheye uya gutoka ara hepfo kuka nkubita murumva ndoheye cyane. Ko dutuye neza kuno muntu bareba. Ya, dufite view nziza cyane. Umwana ari yagerageje kututuza heza reka mbyite gutyo. Bari Imana ifite ukuneye yaranje. Ndavuga ati reka mbatuza ahantu nibura nabo bahumeke. Twumva ukuntu Imana igira neza. Ntabwo gusenga. Yewe, nakubara nabura kujyayo. Muzi ko ari gusenga ari byo biryo byanjye. Eh, gusenga nibwo buzima. Ya, siko tiriri ikintu ngwamagariye umuhungu wanjye. Nagira ngo nkubaze. Kunumvise Natasha yavuze ko matijyanye mwakatishije muri bugende nimugoroba. Mbono nta gahunda yo kujya gusezeranya nza yimo ufite bimeze bite. Nase. Ko bana umuhamagara telefone nkabona byaranze. Sasa kibazo afite nimba ndi buje yo. None ntago mpaze. Ariko rero rika nkubwiza ukuri niyo mpamvu mbabwira nti amatelefone yazanye ibintu byo kudakomeza umubano w'abantu. Ese utelefone iyo zitaha basiko. Nukuri ntago mpaze ndanajyayo. Ariko maranye inkundo z'iki gihe se mukundanira mu birere gusa tuntu zinaho aba nyiranza yino se nani rwose uko uko urumva nakufata nkaje kwa kwado umfe nasuze nawe ntavunyishije gusa kuba utahazi ibyo ni ikibazo ariko nana kuyobora n'ubusi ni ngombwa ngiye. Eh, ugomba kujya kujya ariko siko. Uzi ko urukundo abana b'iki gihe musigaye murukinisha. Twebwe ntabwo ari uko byari bimeze. Twebwe mu gihe cyacu waremera gukandika ni letre ukayishyira ku iposta niba inshuti yawe yabaga iba muri Huye yo ngo iza Butare aho ngo yitwa Butare. Ukemera ukohereza ku iposta rukamugeraho. Mbese ukoreshaga ibishoboka byose kugira ngo communication yawe n'uwo mukundana ntihagire ikintu kiyihungabanye. Nawe rero kukuyobora biroroshye nge nakuyobora kwa Adolf. Wagenda urumva iyo ukomanze ku gipamba byanga bikunda ninza yinukingura. Eh, nawe ndi umuntu ubayo. Oya, ni ukingura akaba yagukingurira rwose ukamubwira uti naje kukureba hanyuma rero nguseze nifite urugendo kandi bavuye gutindaho ngaho. Kuko nibaza ko suza ataza kwirembo kureba kurikirana ibirimo kuberayo. Akibaza ibintu byose ntarabyihanganira bizi ariko noneho ibaze ko Berati nyitse akajya kubayo. Iriga ntabwo reka nkubwire ibintu byose bitwara gake. Noneho Dev nari naramwizeraga none se mbitwaye gake gute. Niba yarambwiye ko yamuteye inda nkabye akambwira ngo ntabwo baryamye ibintu byose ambwiye ndabyeme ariko kubiwe. Umva mubwire reka ikibazo nawe uri kwistresa cyane we twari ibintu gakeya sibyo twari ibintu gakeya n'ubundi kankubwire nago urukundo rudafite amananiza ntago bari urukundo sibyo nimuganira biragenda neza hari igihe bagiye wenda umwana yagize ikibazo cyangwa se wenda ako umwana agira ikibazo gute umwana utaragira n'ukwezi ngo umwana ngarashaka ashatse se gute n'umwana bagomba urukundo rw'abantu bose ariko nanone ntago mvuze umwana ariko utaranavuka ukiri mu nda agomba urukundo gute. Ubwo nyine nta manyanga y'umukobwa ariko kankubwira we wikistresa sibyo twari ibintu gakeye muze kuganira ibintu mu bihumurongo sibyo kimwe ko mushaka kuganira ukamubwira ati ubundi aha nanga urajya hehe sibyo ariko ngenda bizi ko aragukunda kandi muri we n'uriya mukobwa ni nawe babahitishemo ni nawe yahitamo sibyo ariko ikintu kimwe ugomba kumenya mu rukundo ni ups and downs uyu munsi bimeze neza ejo bikamera nabi sibyo ntabwo ibintu byahora bimeze neza sibyo nyine wakoze ihangane kandi biramera neza. Sister, ma cosa? Questo è vegan. È qui shop. Scusa, ti non ho mai sentito parlare di caramelle. Però, ora non avvino, mi sa, sono andato a cogliere. Oh, io sono qua. Ciao. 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 Usani n'umwana wa bossi. Oh wow. Ubu rero igisobanura ni bossi wanje muto. Ako ni n'ishuti yawe. Ariko ni byiza ubundi ugomba kwigiriza. Abantu bafite ibyo ushaka. Nujya wiburira. Ako murasa by the way. Ntabwo nsa nawe. Murasa pe. Ntabwo nsa nawe. Umva rero sawa nari muherekeje. Umva ntari bishuka. Ubu se
Uramurikije? Eh. Ubwo se ko nandi kintu ngiye gukora ku shop wa. Ndi bari kuguhamagara. Kumana yanjye. Nago mari ndaza mukanya. Ni Kalifana banisha umutwe. Ahubwo se ko nandi nta kintu cyo kumurwa bayi. Iki se? Uduherekezaye? Reka mparikize bana. Reka reka. Njya mu rugo nese na bintu barafite byo gukora. Ngiye kwicira gusa kwa kimwe byose nabirangije. Oya, nta kibazo nabyo. Oya abantu ariko ndeke. Ako se nabyo. Kandi na vin ujya wiburira. Mbogera subira mu rugo ndaje. Okay, reka reka nzisita bana. Reka murekize se ni hano ko byaro kubura mu tanja. Bye, nago mbura mu. Waretse nka murekize urabiki. Kazi wa. Se kuwashe. Please. Acha, tukatije gufata amafoto. Ndeka mugeze imbere. Ndiye motani hagaze. Ndiye ari muturi kubona wowe. Ko mbwira uti mukunzi wanjye narengiye kugenda Dubai, ntabwo nagenda nta gusezeye. Nicyo kintu kingenze ubu ngubu. Nyine nawe agatangazwa no kuntu hamenye ukumubwira ko rige wakuyoboye. Bitwaye iki se? Okay. Ah, kibazo naje yego nundi turacyafite umwanya. Kabyaje hanyuma ikindi rero nakubwira Scott erega mufata nk'umwana wanjye urabizi uri umwana wanjye ndabizi burawe nkugereranya na Natasha uri umwana wanjye pe Scott ibyo niyo mbwiye bishimisha noneho rero ikintu giye gukorana none mu kugenda muri rwa rugendo rwanyu ndagusaba ko witwararika uti gute ntugire ntuje kure cyane mu bitekerezo basa ubyoroshye umve ko ari ibintu byoroshye ni inama ya kibyeyi umuhungu n'umukobwa badafitanye isano urabizi ko bagomba kugira gute kwirindana kwitwararika aho muzajya inzira zose muzanyuramo siko uzitwararike ko bwanje ndabizi aracyari mutoya afite amaraso ashyushye afite muzakora ikosa byo kuba mwakora ibyaha nicyo kintu nagira ngo nanone witwararike Gameli binkuri sinzi nimba utayibona ibyo ni bimbiye kenshi ibyo ni cyo rakabi cyangwa gatatu nimba nibuka kigisha no guhozaho ariko ndiye nange ndumvira ntago ushobora kumbwira ikintu ngo gice muri kugutwi gitunguke muri uko yego ndumva kandi buriya kiri mu gaciro n'ukuri pe nago nzagutegura ukuri kose nzakoresha uburyo bwose nshoboye senge n'Imana nibona hari aho bitanagenda neza ngiye gucika intege nzi ko hari ikimana izakora kubwo umugambi wawe amen yewe ntago ntago nshaka kuzakubabaza cyangwa se wenda urumva kwitwara neza kwanjye na papa Natasha kuba twara kwakire mu rugo tukagufasha akabona ukoze ikintu cy'amakosa ariko nta wamenye ushobora gutya ugoteshuka gatoya ukabo uteyinda umukobwa wacu papa Natasha yakwica Nanjye ubwo njye wumbabaje ngo njye nacyo nagukora kuko ndi umwana w'Imana ariko uriya mugabo nishakiye twararike rero uzitwararike oya njye nzakumvira kandi buri inama ngira nzagaciro gakomeye cyane kuko aho mama atari uwo buhari suri mama wanjye umubyeyi wanjye nubaha kandi ikindi umwana wumva igira discipline kuko nta nzabikunda urakoze cyane Imana iguhe umugisha ubundi rero mugire urugendo rwiza mujyane n'Imana abamarayika babagota imbere n'inyuma ingendo z'indege ndazizi nimugera hejuru wowe n'ubwa mbere ujya kwigendamo nugera hejuru ukumva hari ibintu by'imi burya uziko no mu kirere habamo imikuku n'ibicu kwa kunenye n'ibicu indege irabacukuza hari igihe nyine muhurane muzagira ubwoba uzagenda uzi kuri kumwe n'Imana kandi indege zacu zikora neza ziba zikomeye nibyo nyine urugendo rwiza rero Natasha nambaza urumva ngiye kwanza yimwe naramukaje in case akambaza yes mubwire ko wenda ngiye kuzana nk'umwenda wanjye nagiye kudodesha umwana yewe winyigisha ntabwo ndi umwana yes barangwa itegure neza ukore neza byose sawa sawa kase na vi simumenyanye kwamenya ariko nyine kuherekiza ku bake yagize umugeza mbona igisambu cy'umutiku umva rero umusaza nyine uko ahora nawe ndamucunga atavuga ngo nukubera wowe ntawe ndagucunga naga ringe vuga ko ahubwo uje ugenda wenyine ushaka guherekeza akazuba uje ugenda wenyine turajyana buri muzi singurekeza ngo murashimishije iyo ngiye agiye ku kazi ndakurikira nashobora do yagiye ku kazi asiga mbyukije ni njye mutekera icyayi Ni mwambika inkweto ibyo bivona cyane. Reka nkubaze. Ibyo byose uri mukorera. Hari ikintu uri kugura? Ni kugura iki se? Cyangwa uri kwerekana imbere y'akazuba? Oh, ni gukora ibintu mukorera buri munsi. Ibintu ari kukubwira byose. Ni ikinyuranyo cy'ibyo akora. Okay, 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 nta kibazo. Sinya mutekere icyayi. Ngewe? Benita? Yes. Kandi uvugisha ukuri, swear to God. Ubwo icyo cyayi nakinywa, ahubwo se mana yanjye byanungura. Oh yes. Sindananywa n'ikintu yateye. Okay, okay, nta kibazo. Ntabwo ndakubyutsa mu gihe ukaze.
nyine ibyo ngibyo wenda nuko ngira ikibazo cyo kuryama. Sinjye gufasha se akazi kawe. Ahubwo nyine ni cyo kwa. Yes, nta kibazo kirimo ahubwo ikibazo. Ese kuki ubundi ubundi unumva sije ari kuduherekeza. Na kibazo kiri. Na kibazo. Ariko nakazi uzamuherekeza nta kibazo. Nta kantu kari mu jisho. Oya, amoke. Uri gukomeza ugira gutya. Komeza wicejisha. Meze. Kazu none se. Dahano twibera twibwe. Harabizi. Natwe zadutumira. Harabizi kari ho to. Kazi tuzamusura ryose. Wowe nande? Kinawe. Shaguza umwana wa boss wanjye. Urajya bazanyirukane. Rata tugusinga wakuru. Dukunda bashyitse nta kibazo. Twamutwari cyangwa wowe sinzi ikibazo ufite. Nuko. Dore nuka nyaje mu mihorere na vitigendere. Navi ndaje tuvugane mu rugo. Wa retse nkabahirikiza. Ntabwo mba vinyuma nange turaje. Ase ndaje na vitu. Subira mu rugo. Batabanigira mu muhanda. Batabaniga.